Alright, inshuti mukundwa, nongeye kumbasuhuza ari nako mbifuriza kugubwa neza cyane. Turi mu gitondo cya tariki 31 iz'ukwezi kwa 12 2023, twongeye kwerekeza mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ari mugenzi wacu cyangwa se imboni yacu iri kudukurikiranira akantu ku kandi, kubera ari mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Dore ko amakuru ari kuvayo ari menshi cyane, ngo abawaza rero bari gutwikwa ari bazima n'abaturage, ndetse ngo Lumumbashi ibintu bimeze nabi, ndetse no mu ntara za Katanga ibyo byose agiye kuba yabitugezaho. Dore ko ngo bateguye imyigaragambyo idasanzwe abaturage, kugeza kuri ubu biteguriye intambara idasanzwe. Ntago tuzi ngo intambara bagiye kwihangana na bande, ariko ku murongo wa telefone turagerageza n'ubundi kuvugisha mugenzi wacu uri muri Congo kugira ngo agire icyo adutangariza. Bwana Emmanuel, ku murongo wa telefone uratwumva neza? Mwongeye kuramuka amahoro, ko mu kaga gato twari tumaze kukuvugishaho. Kugeza kuri ubu ngubu hari ibice bya biri kubamo imirwano ikomeye cyane. Nibyo koko, mu bice bya Lubumbashi ndetse na za teritwari ya Masisi iyo mirwano yakomeje gusagika hanganye hagati ya Zarendo FDC ndetse na Mugojo. Imirwano irakomeje. Lumumbashi ngo abaturage ngo bakunda Moise Katumbi ngo cyane, ngo kuri ubu ngubu ngo bateguye n'undi imyigaragambyo ikomeye cyane. Ese byifashe bite, bimeze bite? Ubundi Lumumbashi na Katanga buriya ku bantu bazi amateka nk'atatu ku bantu baheruka byabaye ibintu 2012 na 2013 gutyo kuzamura. Uyu mugabo Moise Katumbi yayoboye intara ya Katanga. Bityo rero yagiye akora ibikorwa bitandukanye nko gushyiraho uburyo bworoshye bwo kuba abanyeshuri babasha kwiga ndetse no kugenda ashyiraho uburyo bworoshye bwo gutwara abantu n'ibintu, gukumira no kurwanya burundu ihohoterwa ibyo ari byo byose, ndetse akanahashya imitwe itwaje intwaro yose yakoreraga hano muri Katanga. Bityo rero abaturage bamugiriye urukundo rudasanzwe, ni nayo mpamvu babonye abaturage bagiye bakora ibisa no kuba bafite umutsinzi bafata amajwi ya Moise Katumbi bakayagira n'ariyo de ayo majwi yasohowe na sena bakishimira ko Moise Katumbi yatsinze, ariko mu by'ukuri si ntiyigaragaza ko mukandida perezida wa Uganda ariwe w'2020 ndavuga Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Naho uyu Moise Katumbi bikagaragaza ko afite abajwi 18.37%. Ibyo ni sena wabitangaje? Ni sena yabitangaje? Ibyo nabyo bigenda bigaragaza ko abaturage ba Nyakatanga ntabwo bari kwishimira ibyo sena iri gutangaza. Ni yo mpamvu umuzarendo cyangwa se umuntu wese ugaragara kuri ku ruhande rwa FARDC ndetse na perezida Tshisekedi wese ashobora kuza kuhahurira n'ibibazo bikomeye cyane. Kuri ubu ngubu hari amakuru asohotse ko aba bazarendo bari gutwikwa, ariko ubundi aba bazarendo bashyizweho n'igisirikare cya Congo FARDC cyakabaye kibatabara. Kugeza aka kanya uribuka neza ko leta ya Kongo yigeze gusohora itangazo rigaragaza ko ihagaritse cyangwa se ikuyeho gukorana n'imitwe yitwaje intwaro mu buryo ubwo ari bwo bwose. Rero abantu yabonye hari abatangiye gufunga abajenerali bakomeye ba Kongo bafunze bazira intambara cyangwa se gufatanya na FDR. Bityo rero bitewe n'uko turi no mu gihe cyo kwitegura gutangazwa ko aya majwi nabyo ntabwo biri guha amahirwe cyangwa se ntabwo bituma abazarendo bakomeza kubasha gucungirwa na FARDC, dore ko FARDC nayo yagiye ibona amakosa y'abazarendo nko gusubirana mu bwabo, nko kugenda banagira amakosa ayo nabi atandukanye byagiye bituma abazarendo abaturage bazitakariza icyizere, ndetse ubwo na bwo bakifuza kuyirwanya n'abavura abazarendo kubera kugenda ihura n'ubwo gusiga igenda itwita, ndetse ibiri kubona ntabwo ari karimira byo inkubazo zirazo. nyuma abazarendo bakomeza bazikora neza kubera cyane mu gihe ari buze kuba hari kuba imyigaragambyo abazarendo ishobora guhura n'abaturage bafite umujinya mwinshi cyane w'uko Moise Katumbi atatsinda amatora, bityo abazarendo itahangiye kubera cyane. Harabura amasaha make ngo tumenye ninde watsinze bya nyabyo mu buryo bwa burundu, kugira ngo hahite hatangazwa n'igihe azarahirira ku mukuru w'iki gihugu. Birakekwa ko n'ubundi ari Tshisekedi, kuko ni uri guhabwa amajwi, ari guhabwa nako amahirwe cyane kurusha abandi, kuko uyu Moise Katumbi niba yagize amajwi ari muri 10 na 5, uwitwa Martin Fayulu akagera muri 5. Ibyo biragaragaza ko Tshisekedi niba afite 72.89%
9.9%, hamaze kubarurwa amajwi y'abantu agera kuri 16 million. Birumvikana ko abari hejuru cyane, ayo ni amajwi make amaze kubarurwa. Ibaze nibamara guteranyaho n'ay'abatoye bari hanze, murabizi ko mu ba diaspora yaratsinze cyane ku rwego rwo hejuru, aza mu majwi ari muri za 80 nande. Ese kugeza kuri ubu ngubu abaturage bari kwica bawaza rero tuzi ko nabo ari abaturage, ahubwo bahawe imyitozo ya gisirikare iminsi mike cyane, ubu ntago baba bari kwikora mu nda kugeza kuri aya masaha. Nibyo ko kuko abakongomani buriya ku ngo bwabo bateye ku ruhande rwabo cyangwa se imitekerereze yabo niyo imeze. Ni abantu banda mu gihe bigiye, mu gihe babona hari runaka bizaza amahirwe cyane cyangwa se hari uwikwibere, umuntu nawe baramufasha ndetse bakanamwirukanka inyuma. Ariko ibibazo bindi bikaba urukundo rifitiwe igishingo cyangwa se igitangira gukora muri tangire ingabo z'u Burundi zizakoze igisaba gutunga umutwe w'ishyamba zawe mu Ventura, bityo bigatuma yabuze ati bishinzwe inyuma bikomeye cyane, byaje gutuma baza rero ndetse n'ingabo z'u Burundi bahabwa agaciro ndetse n'urukundo rwinshi cyane n'abakongomani. Ariko kugeza akataya bitewe n'uko ingabo z'u Burundi ndetse n'ingabo za FARDC ndetse kazanye na Bazalendo bari mu Ventura bagiye barusha imbaraga ndetse inabasubiza inyuma, byaje gutuma rero batsinda abakongomani babona ko abakongomani yaba Abarundi muri rusange yaba n'iyi Bazalendo babafata nk'aho ari igihuha cyangwa se nta bikaze byabo. Niyo mpamvu ubona kenshi hagaragara ibintu bisigaye FARDC bakubitwa n'abaturage, iyi Bazalendo nayo bikaba ukuntu bigaragaza ko nta giciro kiba cyangwa se nta n'icyizere kibafitiye nabo Nubwo iki gisirikare cya Congo FARDC n'igihugu muri rusange cyangwa se ubutegetsi buyobowe na Tshisekedi abari gukora, biragaragaza ko uwitwa General Bruno n'ubundi wari umaze kuvuga bamufunze bamuziza ko ngo afasha FDLR. Ese ibi ngibi si byaba ari ukwerurutswa cyangwa se kugaragaza ko FDLR batayishyigikiye, kandi mu buryo bugaragara bararishyigikiye kuko FDLR turabizi neza ko ari bafasha kurwanya M23, kandi FDLR burya ifite imbaraga zikomeye cyane. Murabizi ukuntu urupfu rwa Colonel Ruhinda rwababaje uyu nguyu Tshisekedi, bitewe n'uko yari indwanyi ikomeye cyane buriya, uramurwanya wa FDLR nubwo byagiye bivugwa ko ari M23 yamwishe, ariko nanone binavugwa ko ashobora kuba yarishwe nitwa General Omega usanzwe bayoboye umugaba mukuru w'izingabo za FDLR. Ese ibingi ntago byaba ari ukwirengagiza ubufasha bwo FDLR bahereza? Uyu General Menzi ikinyaziza benshi niho baragenda bishyira ku ruhande rw'uko ashobora nk'uko yifatisha bitangaje kwezi n'imikoranire na FDLR, ariko bamwe mu bashyitsi ngo twaganiriye bakomeye cyane hano hari hano za Kinshasa ndetse na Goma bagiyeho tuganiriza ndetse banatugaragariza ibintu bigiye bitandukanye byatumye natwe tubifatiraho urugero, bigaragaza ko uyu generali Mbizi ntabwo yuzuze kesi yo kuba akorana na FDLR nk'uko byatangajwe na FDLR, ahubwo uyu generali Mbizi kimwe mu kintu yaba yavuze cyangwa se kimwe mu bintu yaba yavuze burya nawe afite inkomoko ari ya Lumumbashi muri Katanga. Ibi rero nabyo bikaba bimusunikira cyangwa se bimuhana amahirwe, cyangwa se natwe twibutse ko uyu General Mbizi urabizi neza ko urabona ko ari mu bantu babiri bakomeye muri FARDC bakora Kinshasa, kandi bibuke ko hari amagambo Colonel Nanga yavuze ko mu gihe icyo ari cyo cyose afite abasirikare bakomeye muri FARDC kandi bamushyigikiye bazamufasha gukora antene kuri Tshisekedi. Bityo rero ubwoba ni bwinshi muri FARDC ndetse banafite ubwoba abajenti ndetse n'abajenerali bakomeye, niyo mpamvu batangiye gufunga abakomeye by'umwihariko bafite n'isano n'igice cy'iburasirazuba cyane cyane muri Katanga hariya mu iswa Tumbicaku ahabwa amahirwe yo kuba yatsinda amatora yaho. Ariko niba iki gisirikare cya Congo FARDC gitagiye gufunga bamwe mu bajenerali bacyo babashinja ko ari bafasha FDLR, ibi rero byagaragaza ko FDLR yaba itari gufashwa neza n'iki gisirikare cya Congo. Kandi turabizi neza ko niba se koko bavuga ko uyu jenerali uyu mujenerali bamufunze bamuziza FDLR, nawe muri rusange ntabwo bari bwongere gukorana na FDLR irava ku rugamba. Hanyuma naguciye mu ijambo, hanyuma ubwo urumva atari ukwiyerurutswa cyangwa se gushaka kwirengagiza, gushaka kwerekana ko ngo ari abaje nawe bamwe bayifasha kandi ubwayifatanya nabo dore ko nimeze nyuma yuko inyungu zafashe kugerageze mu gihe
kuko hari ibibazo benshi bibazaga, natwe twabibazaga ife tadeke n'ibije yatagisa bukana n'umutwe wa muvendi wa FDLR bizagenda bite, kandi ifa zitaraje mu kwijo sadeke aje vuba kwijo kuganda imitwe itwaje intwaro yose ikorana cyangwa se ikorera hano muri Congo, none ni gutya cyangwa se ni iyihe mpamvu yatuma FDLR niba ikorana FDLR sadeke yemera kuyifasha? Bityo rero nubwo uburyo nta mfatanya gufunga bamwe mu bajenerali bagaragaza ko bakorana FDLR kandi mu by'ukuri FDLR ikorana na leta ya Congo yose muri rusange, kandi turabizi neza n'ibintu bifatika birahari byagiye bigaragazwa byagize kedi zajya bivuga ko azatora inkunga uwo ari we wese uzagaragaza ko afite ubushake bwo gufatira u Rwanda, kandi ntabwo byaba byerekeranye ahubwo ni uburyo bwo kwerekana amashuri kuba ariko yambaye ikindi cyangwa se ni uburyo bwo kwiyerurutsa. Ubu se twavuga ko ari amayeri yuko abashaka kwereka isi ko batagikorana na FDLR, ese FDLR byo yabibizi? Niba itabizi se yo murabona yabivugaho iki nko mu rusange, kuba batangiye kugenda bafunga bamwe mu bajenerali b'igisirikare cya Congo kandi nabo babizi ko bari basanzwe bafatanya n'igisirikare cyose muri rusange? Nibyo koko FDLR ifitanye imikoranire n'uburyo bwo gukorana na FDLR nayo bizi ko ari ikigo cyangwa se ari agakino kari gukina umwavuga kugira ngo agaragazwe ko FDLR nta bihuriye na FARDC, bityo rero niyo mpamvu uri kubona FDLR ndetse na FARDC nta kibazo byaba bafitanye, ariko nubwo nta kibazo bafitanye nanone nakubwira ko biba bizi ushaka gusanga uyu jenerali Mezi nkuko nakubwiye we arimo arazira ko akomoka muri iriya ntara gusa nkuko kugira ngo berekane ko batangiye gukemura ibibazo by'imitwe itwaje intwaro nabo ubwabo kuvuga ko yakorana na FDLR ariko ntabwo ariko bimeze, ntabwo ariko biri, ubwo ni ubwoba bw'amagambo yatangazwe na Koloneli Nangawa yambise Fredon. Kugeza kuri ubu ngubu ngo M23 ngo yazanye tekinike zidasanzwe ndetse n'impindura, ntavuga ko ari impinduramatwara kuko cyangwa se impinduka kuko kugeza kuri aya masaha uburyo iri kurwanamo ngo muri bice bya Kibumba na za Rugeyo hari muri teritwari ya Masisi, muri teritwari ya Masisi hari muri Rugeyo ndetse na za Rubaya na za Mushaki, ariko nanone muri teritwari ya Nyiragongo hano za Kibumba imirwano ukuntu bari kurwana ngo nabo bazanye sisitemu yo kujya bakubitira abantu mo hagati, FARDC ikisanga irimo hagati bakayicucuma ku buryo nta hantu na hamwe yamenera. Ese biraza ko ni uburyo bushyashya yari yarize muri ibi byumweru bigera kuri bibiri, byashoboka ko aribwo yabarize cyagiye bari baratanze agahenge nubwo kakomwe mu nkokora n'abarwanyi ba wazanero ndetse n'igisirikare cya Kongo FARDC? Gusa yifashishije hake uri ukabafata uyu mujyi wa Mushaki, yafata umujyi wa Mushaki nabwo yumva icyo yakoresheje iyo sisiteme twafite nka convention cyangwa se nka yu ni sisiteme yo kuba watangira umuntu mu byerekezo bitatu, bityo rero uwo akisanga asigaye icyo kintu kimwe cyo guhungiramo. Yumvise rero iyo tekinike rero isanzwe ikoresha ku rugamba nayo ikoresha kuyifasha kugenda uduce twinshi, ifite uburyo irasiramo umuntu w'abantu ibanyije mu byerekezo bitatu cyangwa se mu bice mu mpande eshatu ikabasigira inzira yo guhungira. Niyo mpamvu ubona FARDC iraraswa ikirukanka, bivuze ngo babarisijyaho yirukanka ariko izindi mpande zabo iburyo ibumoso ndetse n'imbere yabo hose haba hafashwe, bityo rero iyo ikisanga isigaye hagati benshi ikarangira yirukanka. Bwana Emmanuel, reka dusoreze ku makuru avuga ku matora, ubundi tukureke nawe ugire icyo ukurikirana mu mirimo yawe. Turajya ngo dusoreze kuri aya matora. Seni yatangaje ko uwitwa Felix Tshisekedi yagize amajwi 72 n'ibindi n'ibice 89, uwitwa Moise Katumbi akagira amajwi 18, uwitwa Martin Fayulu akagira amajwi 5. Abo nibo batangajwe, abandi bo urumva bari hasi cyane nago rero bagarukaho. Ariko ibi bintu biragaragaza ko Moise Katumbi ashobora kubyishimira se nyuma yuko bamaze guta abo nayo agateganyo batangaje, noneho nibamara gutangaza aya nyayo cyangwa se aya burundu, murabona ko Moise Katumbi aribwo ari bukomeze guceceka kuko kuri ubu ngubu ntabwo yigeze avuga? Akanya ubona ko uyu mugabo Antoine Felix Tshisekedi afite amajwi 73.85% ku ijana, ni 72. Yego, rero ikintu navuga cyo ntabwo Moise Katumbi nawe ari umwana cyangwa se ntabwo biwe uko biki uko biri bugende. Akanya urabona ko bacecetse ndetse benshi batangiye gusebura ko Tshisekedi
ari watsinze amatora. Ariko hari n'ibindi bice biri guserebura ko Moise Katumbi yatsinze. Nibyo ko hari bice biri guserebura ko Moise Katumbi yatsinze, mbega ibintu byabaye urungabangabo. Ibintu biratangaje cyane bibera muri Congo rwose. Ariko kuko biri kose cyangwa nakubwira cyo nuko uyu mugabo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ndiye muze gutsinda amatora ntabwo Moise Katumbi ari kumaze guceceka. Ndabwo ngo impamvu acecetse nuko asa nk'utegereje cyangwa se we kubwe arituje nyine azagira ngo arebe abakosa ya Seni nawe aze kuyacungiraho ayashyira hasi. Bwana Emmanuel twagushimira. Nanjye ndabashimiye Mr. Journaliste, murakoze. Murakoze cyane, asansana.